igitabo kivuga ku marozi mu mupira w'amaguru mu Rwanda. Icyo kintu gikunze kuvugwa cyane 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 cyane. Nagize igitekerezo cyo kucyandika ariko amikoro n'ubushobozi ni ibintu bingora, ni ibintu biri kungora, ni ibintu biri gutuma ntabasha gushyira mu ngiro uwo mushinga wanjye wo kwandika icyo gitabo ku bijyanye n'amarozi mu mupira w'amaguru mu Rwanda, kubera ko biravugwa cyane. Nintangira kwandika icyo gitabo niho muzasangamo byo ukuri nyako, kuko nimba bibaho cyangwa bitabaho ni ubu nkusubije naba mvuze mbyemeye kandi yenda bitanabaho, ariko ntegereza nintangira kwandika icyo gitabo nagishyize hanze. Nubwo amikoro ari make ariko mfite icyizere ko hari abasiporutifu, hari abantu bafite umutima koko, umutima nyamutima, bazamfasha nkabasha kugishyira hanze.